reka nongere mbasuze bakunzi ba Royal TV bakunzi ba Halftime Show by'umwihariko mu gace kahariwe ibyamamare muri sport cyangwa se ibyamamare mu mikino. Uyu munsi twasuye Masudi Irambona Juma cyangwa se Irambona Masudi Juma bakunze kwita Komanda Masudi. Ni byinshi cyane agomba kuza kutuganiriza, yaduhaye ikaze mu rugo iwe. Yakiniye amakipe agiye atandukanye yo mu gihugu cy'u Burundi ndetse hano mu Rwanda, atangirira muri Prince Louis y'i Burundi, akinira ikipe ya APR imyaka igera muri ine, akinira Kiyovu Sport hano mu Rwanda, aca amakipe nka Interstar ndetse anakina ikipe ya Rayon Sport. Anatoza kugeza ubu ngubu, niko yaje guca mu makipe yo mu gihugu cya Seychelles, aza kuza gusoreza kariyeri ye nk'umukinnyi mu gihugu cy'u Burundi mu ikipe ya Interstar muri Inter FC yakiniraga anayitoza. Afite amateka menshi ari umukinnyi ndetse ari n'umutoza kuva habitangiriye mu myaka nk'itatu ishize, byose araza kubituganiriza. Ntimuze kujya kure y'inyakira amashusho zanyu, ni mu kiganiro kirambuye twajyanye na Masudi Juma mu gice kigize amateka yiwe ari umukinnyi n'ikindi gice kigize amateka yiwe ari umutoza. Utangira kariyeri gute yo gutoza, wabitangiye muri Inter FC, amahugurwa yakoze gute? Twagize hari umudamu umwe yabaye mu perezida wa federasiyo yitwa Madame Lydia, umuntu nshimira cyane kuko yaraduhamagaye nk'abakinnyi hafi umunani, aratubwira nk'abaye mwakoze akantu kuko ishaka kubaha shansi, kuko aragiye kuza umuzungu witwa Rainer akorana na Dominique directeur technique cyo gihe, baza gukora selection pre-selection selection mbese ya U20 under 20 na under 17, urumva bashaka ko twewe les anciens joueurs tujya muri staff, urumva aradupropose aratubwira umuntu yize bishobora kumufasha akaja kugira amahugurwa kandi bakorana nabo bazungu n'uwe muzungu na Dominique, urumva ndabyemera ndavuga iyi ni chance kuko twakinye kenshi muri equipe nationale, ubwo baduhaye chance ndatangira gukora licence, urumva kuko ntabwo atangira kuri licence batangira kuri licence D, urumva ariko baduhaye chance baratubwira mwe mwashiye amashuwe babaye bakinye igihe kinini muri equipe nationale, mbese ya licence D bayikonsidera experience mwabonye n'abatoza benshi. Natangira muri 2012-2013, urumva nja gukora licence, Imana iramfasha ndatsinda, urumva mba muri staff ya equipe nationale under 10 na under 17, tujya gukora pre-selection hafi igihugu cyose n'umuzungu na Dominique baradufasha wiga, mbese bara kubera ikintu bansaba gusa no gusuive no gukurikira gusa n'umuzungu. Sasa buriya muzungu afite ubushobozi bwinshi, n'umuntu afite experience yize cyane kandi afite experience nyinshi, urumva ko mu kumukurikira byadutumye umuntu azamuka vuba vuba. Licence ndayikora kuko normalement ukoze licence kujya mukora licence B ikurikira ifo ko uza gukora imyaka ibiri, urumva nakoraga muri equipe nationale under 20 na under 17, urumva icyo gihe barambwira ngo uri obligé gushaka equipe utoza, aho ndagira choice ya muri club ishaka ibe ya 5e division 3e division ariko utoze kuko iyo experience ya pressure, urumva ndatangira muri ya equipe yanje mbona chance mu president yarankundaga arambwira ibyo nakibazo nashize abatoza benshi birabaranira ifate gusa, urumva kuko natangiye gutoza muri retour match 10 hafi 15 twakinye nta rimwe twatsinzwe muri izo zose, kandi match ya mbere ntoza twatsinze ibitego 10 ku busa nimo gukina natsinze mu bitanu, uri entraîneur je arambwira ba nta wundi mutoza nshaka, ndamubwira ariko sasa condition nimba umwaka utaha nzatoza ntabwo nshaka gukina kuko nshaka gukora umurimo umwe gusa mbone ko mbishoboye. So wahamaze imyaka ibiri? Imyaka ibiri. Be ni nkaho wayisigwa na automatic, urumva na be igihe nagiye gukora be byinshi narabibonaga wa mutoza arimo gutwigisha, urumva ko nabaye n'uwa mbere muri be lisansi be nabaye muri promotion yacu mba uwa mbere, urumva ko ibintu twigaga narabibona ava ku kibuga, urumva
biba simple rero mu kubikora biramfasha ufite licence B ubu oya nyuma yaho nakoze licence A nabaye kandi wa mbere ubu mfite licence A kandi nabaye wa mbere nakoze yes nabaye wa mbere kazi nakoze difference ya 10% muri promotion muri promotion ubushize muri 2016 okay merci hanyuma mbere yuko Lydia aza kubegera ngo aka propose yo ide wowe muri wowe wumvaga nurangiza gukina uzakora nashaka kusubira mu ishuri ndangize kuko nakoze university mwa kumwe gusa nashaka kurangiza ariko igiye yamaye iyo chance ndavuga sasa nabaye umutozo na prito nabaye umukinyi kubera iki nabikora kuko nkunda umupi muri university wigaga ni science nigaga washaka gusubirayo nashaka gusubira ariko byatumye ntabwo nakora ibintu bibiri nacindeka yo gukomeza nyuma njya mu by'ubutoza uza kuza muri Rayon Sport gute rero connection iza gute bongera kukwibuka gute muri Rayon Sport naje mfite licence B ntabwo nashakaga kuja kuza mu Rwanda nsaba akazi nashakaga ntuzi Burundi hanyuma abantu bambona kubona ariko kubera ibibazo biri iwacu urumva abana bari bahungiye mu Rwanda mba obligé kuza gushaka akazi kugira ngo nishure amashuri y'abana ndaza natangiye mbese natangiye muri APR saba akazi ariko bitetere sinyakunda njya muri Rayon Sport kuko na mpura na n'umugabo witwa Haji Yusuf aramfasha ni tiri yanjanyeyo arambwira nzana ibipapuro ndabizana bama akazi buryo bagwa akazi utangira umutoza w'umutoza umutoza w'ingije w'umuzungu witwa Ivan mvuga ngo nakazi wabonye utari byaje mu gihe utari warateganye yes nashaka ko umva i Burundi narangije lisansi zose hanyuma nje gushaka akazi ariko kubera ibibazo biri iwacu hanyuma niko byagenze ya ugira amahirwe utangira kariyeri gutyo urungiriza amezi make utuma umutoza mukuru yes amahirwe ariko nari mfite reve yo gutoza umugumwe na kinyinyi haba mu Rwanda hari hose ariko nakinye kuko navuye i Burundi nimo gutoza Interstar narabukinye urumva kandi navuye turi abakari muri championnat hafi june nk'umunani urumva nuko bitaba mutabashe gusoza so nubuvuga ngo ugeze mu Rwanda utangirana n'ikipe ya Rayon Sport umunsi wa mbere wambaye imyenda y'ubutoza umutoza wungirije muri Rayon Sport wiyumvaga gute condition umutoza iminota yatanze yavuze ko umutoza wa kabiri abe afite condition condition ya mbere yakinye muri Rayon Sport condition ya kabiri ya azi gifaransa apana gifaransa gusa ururimi icyo ni ngombwa nabwo bavuga n'umuzungu giswahili cyangwa ikinyarwanda urumva condition ya kabiri yavuze ko uyo mukinyi yakinaga muri Rayon Sport abafana bamukunda yari popular yes cyo nari ngifite nari captain uri urabyuka kintu cya gatatu nta musaza yashakaga wa wundi umutoza ukamubwira pange kona afite uruda ntabwo yakwiruka ntabwo yakora akazi ari umusaza umuntu urumva ya yerekana peut-être exemple agi gutangana na exercice izo conditions ishatungira ngo baruzo mu mezi make mwamaranye na Ivan Minato kuko yahise agenda gusigira equipe wamwigiye wiki ni umuntu afite igihagararo kuko yashiramo amategeko tukayakurikiza icyo kintu ndakimushimira kuko muri entraîneur udafite igihagarariro abakinnyi benshi gusanga arezwe kuwa afite discipline imeze uku utafite discipline ukaboshira kuri discipline umwe ntacyo yagufasha icyo kintu kabisa ndakimushimira kabisa hanyuma ndabyibuka neza cyane hari ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ushize sinzi niba ntibeshye aribwo watangiye gutoza ikipe ya Rayon Sport Ivan Minato akimara kugenda umukino wa mbere wahuye n'ikipe ya Espoir ubundi mbere yuko tujya kurira mukino mbwira gato bakimara kukubwira ngo iyi kipe niyo tuyishyize mu biganza byawe niyo mutoza mukuru ahubwo oya mu buzima bwanjye ntabwo bangira ahubwo nabonye ko ya reve ibaye reality icyo ni cya mbere ntabwo nishimiye ko agiye kuko mu kugenda ntabwo yansezeye turavuganaga buri kanya tukavugana tugasangira ariko yaradutunguye kuko yari match akivungira ngo tumaze gutsinda arambwira ngo abakinnyi bose après match ubashire muri vestiaire ndibaza so habaye iki atanabikuganira ntacyo yambwiye kabisa aradusezera yagiye turimo kumwigwa turimo kumureba gutyo mutarabidije urumva ariko icyo gihe
umutipe navuze umutipe arimo ku harimo kutubesha ariko aranterefona saa 5 z'ijoro ari kuri Europe arambira ngo ndagiye ndavuga sasa ya bintu birakomeye icyo gihe ndibuka twagiye muri reception komite yose ebangira ngo umuntu yitwa president gacina nabwo yasinziri kuko mu kugenda ngira ngo muri buka ko iva yavuze cyane nani president gacina urumva yaratiti yarambira sasa petit ubu urabishobora kwe ndamubwira president humura nitaweza humura nugira ikibazo ariko urumva ko nta confiance bari bamfite urumva muri bo barambira ngo ntabwo babimbwiye ariko narabyumvise ngo bamaye chance nani match eshatu nimba izo match eshatu bansinde ni bibazo no gushaka undi umva muri rusange urumva ntabwo twasinziriye kuko icyo gihe eba natashe hafi saa 8 z'ijo turi kumwe na perezida urumva ko na panic general kuri twese ijambo rya mbere wafashe ukimara guhabwa izi nshingano abakinnyi babwiye ikintu cya mbere nababwiye ko kuko mukuza muri Lyon Sport buriya barishimiye barishimiye kuza muri Lyon Sport nk'umutoza wa kabiri ndakoresha icyo kintu ndababwira ikintu cya mbere ngomba guhindura system yo gukina yaba ne batanu umwe yakinishaga no bane kuko narabimubwiye Ivan arabyanga ndamubwiye ubu mbonye opportunity yo kubikora ndababwira nicyo cyambere nakoze ndababwira tufite abakinnyi benshi bafite wari offensive kubiri kitwaguma muri dushaka equilibre defensive tukinishe offensive tufite ubushobozi bwo gusinda ibitego byinshi ebana yes nicyo cyambere nahinduye mbere twakinaga 4 turatura turi kumwe na Ivan hanyuma nshiraho umu strike umwe ariko afashwa n'aba milieu offensif batatu canke bane ugasanga imbere tugeze hafi batanu mu mpande urumva naye umva nta chance twabonye mu match ya America twabonye amakozi menshi turayarata uribuka match ya Espoir ariko nabakinye ubwabo arambwire abana coach hari ikintu biza dufasha bintera imbaraga urumva na